Muri kumwe nanjye Kapiteni Chantal Mutega. Nemera, nshyigikira, nezera urugamba rw'amasasu. Iyo ntaza kurwemera, ntabwo mba nicaye muri uyu mwanya. Ni ukubera ko aricyo gisigaye, cyangwa ibindi wumva nta musaruro bishobora gutanga? Twakoze diplomatie, twashatse kuvugana na bariya bantu, twarabandikiye, twandikiye Kigali, twarabandikiye ntibasubize, kandi tuzi neza ko babibonye, ko twabicishaga mu nzira zibageraho, tukabona na comment nyine ko babitaye muri poubelle, nta kintu bivuze. Kenshi twaragerageje, baratwangiye. N'ibihugu by'amahanga hari aho twaciye mbere rwose y'ibi ko bishyuha cyane, bakavuga ati ko hari hanze ari abantu kandi badusabye ko mwavugana nabo, bakatera utwatsi. Donc ntabwo ari uko kugira ngo umuntu ajye kutudisa ngo intambara y'amasasu, si uko aba atagerageje ibintu byose. Ntawe ushaka ko hari umunyarwanda wundi, umunyarwanda w'umunyagupfa amena amaraso, ariko bimaze kwanga, abanyarwanda ntibwo twemere tumene amaraso, ariko tubohoze igihugu cyacu. Kariya gatsiko kaje karwanda igihugu cyacu, twagisohotsemo ku masasu, tuzagisubiramo ku masasu. Turaza kubigarukaho.